Bakristu bavandimwe, Kristu Yezu akuzwe. Njubasuhuza nitwa Padiri Flora Uwimana, umupadiri wa diosezi ya Ruhengeri. Nkagusaba gukora subscribe kuri YouTube channel yacu mu Gacaca TV show kugira ngo ukomeze utwereke ko turi kumwe. Ndetse ndagusaba no gukora share kugira ngo ukomeze usangize inyigisho zacu inshuti abavandimwe bari hirya no hino kugira ngo dufatanye mwiyogeza butumwa byifashishije ikoranabuhanga. Nyagasani akomeze agaha umugisha wowe udukurikiye. Bakristu bavandimwe, turi kuwa gatano ukurikira umunsi w'ivu. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Uhoraho avuza atya: shyira utizigama, urangurure ijwi nk'irya karumbeti, umenyeshe umuryango wanjye ibicumuro byawo n'inzu ya Yakobo amakosa yayo. Nije bashakashaka uko bukeye, bifuza kumenya inzira zanjye. Bameze nk'abantu bakurikiza ubutabera, ntibirengagize ubutungane bw'Imana yabo. Baransaba kubacira imanza zitabera, bishimira kubana n'Imana. Baravuga bati bitumara iki gusiba niba utabibona, cyangwa se kwicisha bugufi niba utabimenya. Ariko ku munsi wo gusiba ntibabuza kwigira mu byanyu no kugira nabi abakozi banyu. Koko rero ugusiba kwanyu kubyutsa impaka n'amahane, kandi mukirirwa mutimburana by'ubugome. Nimusiba uko bikwiye, byatuma ijwi ryanyu ryumvikana mu ijuru. Icyo se cyaba ari cyo gisibo nshima ku munsi umuntu yicishije bugufi? Byaba se ari ukugonda ijosi nk'urufunzo, cyangwa se kurambarara ku bigunira no mu ivu? Ibyo se nibyo wita igisibo umunsi ushimisha Uhoraho? Igisibo kinshimisha ni iki ngiki: kudohora ingoyi z'akarengane, guhambura iminyururu y'uburetwa, kurekura abashikamirwaga, mbese muri make gukuraho ibyashikamiraga muntu byose. Ikindi kandi ni ugusangira umugati wawe n'umushonji, ugacumbikira abakene batagiraho bikinga, wabona uwambaye ubusa ukamwambika, ntiwirengagize umuvandimwe wawe. Bityo urumuri rwawe ruzarase nk'umuseke weya, n'igikomere cyawe kizasubirane bwangu. Ubutabera buzakugenda imbere, n'ikuzo ry'Uhoraho rigumane nawe. Bityo uzatakambe maze Uhoraho agusubize, nuhamagara avuge ati ndi hano. Iryo ni ijambo ry'Imana. Mana yanjye, ntuzirengagize umutima washegeshwe kandi wihana. Mana yanjye, ngirira imbabazi ukurikije ineza yawe, kubera impuhwe zawe nyinshi umpanagureho ibyaha byanjye. Nyuhagiraho wese ibicumuro byanjye, maze unkize icyaha nakoze. Koko nemeye ibicumuro byanjye, icyaha cyanjye kimpora imbere. Uwo nacumuyeho ni wowe wenyine, maze ikibi wanga mba ari cyo nkora. Igitambo cyanjye si cyo ushaka, naho nagutura igitwikwa nticyakunezeza. Ahubwo igitambo Imana ishima ni umutima washengutse. Mana yanjye, ntuzirengagize umutima washegeshwe kandi wihana. Ibango ndirimbo ribanziriza ivanjiri. Uragasingizwa Kristu, wowe buhanga buhoraho bw'Imana nzima. Uragasingizwa nyagasani. Nimushakashake ikiri cyiza, ikibi mukireke, kugira ngo mushobore kubaho, maze Uhoraho azabane namwe. Uragasingizwa Kristu, wowe buhanga buhoraho bw'Imana nzima. Uragasingizwa nyagasani. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo.
Muri icyo gihe abigishwa ba Yohani basanga Yezu niko kumubaza bati ni iki gituma twebwe n'abafarizayi dusiba kurya naho abigishwa bawe ntibasibe. Yezu arabasubiza ati birakwiye se ko abakwe bagira ishavu bakiri kumwe n'umukwe, ariko hazaza igihe umukwe azabavanwamo nibwo bazasiba. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe, twongeye kubasuhuza tunabashimira ko mukomeje kudukurikira mu nyigisho zacu. Nk'uko tubizi mu gihe nk'iki cy'igisibo, Kiliziya idukangurira kwita kuri ibi bintu bikurikira: hari isengesho, kwigomwa cyangwa gusiba, kwicuza ndetse no kwita ku bakene kugira ngo bidufashe kwegera no gutunganira Imana birushijeho. Abagerageje kubikora bagiye bahura n'ibibazo kandi ntibumve impamvu yabyo. Ese twebwe ntiwasanga duhura nabyo? Mu isomo rya mbere abagize ibibazo ni umuryango w'Imana ariwo nzu ya Yakobo, naho mu ivanjiri n'abigishwa ba Yohani. Abayisiraheli twumvise mu isomo rya mbere baremera ibyaha byabo kandi bagakora imyitozo ibafasha kugarukira Uhoraho, harimo no gusiba, ariko bakagira ikibazo ko gusiba no kwicisha bugufi byabo ntacyo bibamariye kuko Uhoraho bifuza kandi bashaka kugarukira atabibona. Ku rundi ruhande Uhoraho nawe akabona ubutabera kandi ntibirengagize ubutungane bw'Imana yabo. Uhoraho ntagarukiraho, ahubwo agaragaza aho ikibazo cyabo kiri ndetse agasaba umuhanuzi Izayi ko akibabwira mu ijwi riranguruye nk'iry'akarumbeti, kuko ari amakosa akomeye bikaba n'ibicumuro bikomeye. Bakristu bavandimwe, natwe mu buzima bwacu bwa Gikristo dukunda guhuzagurika bityo tukabusanya na Kristo, bikatuvuna bikatugora kandi tukibwira ko tugokera ingoma y'Imana. Hari byinshi tutitaho mu buzima bwacu tukibwira ko ntacyo bitwaye ku mukristo. Muri byo hari nko kutubahiriza umunsi w'Imana twitwaje COVID-19, bityo tugakurizaho kwirirwa twivuruguta mu bidashimisha Imana. Ikindi ni ukwirirwa tuvuga ibyo tubonye, tukavuga abo tutazi n'abo tuzi, tukavuga abatwanga n'abatubangamiye, abo tuticishije amacinya tukabakubitisha inkuba itagira amazi, cyane cyane muri iyi minsi dufite ibibazo by'imibereho. Muri iyi minsi abadafite ubwoba bararebana y'ingwe, abadakoze uburiganya n'uburyarya barambura abandi ku mirya. Aba bameze batya kubabwira gusenga, kwigomwa, kwicuza no gufasha abakene ni uguca umugani, kuko bakubwira ko ubuzima ari danje. Iyo ni imvugo igezweho. Ikibabaje cyane ni uko ari benshi. Iyo muganiye ngo urabigisha bagusaba kuva mu mandazi, iyo nayo ni imvugo igezweho. Bakakwita umutesi n'umudabagizi, bakagufata nk'umuntu utabona kandi ngo asobanukirwe n'ibihe turimo. Hari n'uwigeze kumbaza atese iyo morality umbwira barayirya? Muri make bakibaza uko ukozwe n'uko uteye bikabayobera. Aba nabatereye iyo, nababonye ko kubaho ukanogera Imana muri iki gihe turimo bitanashoboka. Uhoraho rero aratwereka uko duteye twebwe abitwa ko tugerageza. Ati gusiba kwanyu kubyutsa impaka n'amahane kandi mukirirwa mutimburana by'ubugome.
bavandimwe, ibi bivugwa ha ni mwaba mubyifitemo kandi muri abakristo bari mu gisibo. Ibyo se byaba ari cyo gisibo Imana ishima koko? Oya kandi. Kimwe n'abigishwa ba Yohani bibwira ko gusiba kurya bihagije, ndetse bakibaza impamvu abigishwa ba Yezu bo badasiba, Uhoraho aradusobanurira igisibo kimushimisha. Ko atubwira n'ukudohora ingoyi z'akarengane iyo ziva zikagera, waba ugakora cyangwa ubona bagakorerwa ukicecekera. Isubireho kuko kwirirwa ugonze ijosi nk'urufunzo ngo ndi umukristu ndi uwa Yezu, ibyo byose bikubera mu maso, ntugire icyo ubikoraho cyo bimaze. Icya kabiri ni uguhambura iminyuru y'uburetwa. Uburetwa ni ugukorera gahato nta gushimwa, nta no guhembesha, yewe nta n'agaciro cyangwa icyubahiro uzagira mu bandi kubera ko wakoze ibi cyangwa biriya bikagirira abandi akamaro. Ni ugukoreshwa nk'igare cyangwa ingorofani, nako biba bigusumbya agaciro kuko byo bihabwa amavuta iyo biyakeneye. Ibyo rero Imana ibyanga urunuka kuko umukozi wese akwiye igihembo cye. Bakoresha iki kirabareba cyane muri iki gihe cy'igisibo. Icya gatatu Uhoraho avuga ni ukurekura abashikamirwaga. Mbese muri make ni ugukuraho ibyashikamiraga abantu byose. Rahira ko uru rugamba uzarutsinda. Imiborogo n'amarira ni menshi hirya no hino kubera abashikamiwe, kubera abatumva ibiri kuba, kubera ko batumva impamvu ibi cyangwa biriya bibakorerwa. Aho wowe ubikora urabyumva? Nibo byumva se imiborogo yabo bishikamiye urayumva? Nibo uyumva uyikoraho iki? Nibo utayumva Imana iragusaba kuyumva kandi ukagira icyo ukora. Ni ugukuraho ibyashikamiraga abantu byose. Mu mibereho yacu hano ku isi, ibyo kurya biza mu by'ibanze dukenera. Ariko se muri iyi minsi turi mu gisibo, kurya biroroshye kuri bose? Ese umukwe yaba yaratuvanywemo akaba ariyo mpamvu bamwe batakirya? Aho nturi mu babuza abandi kubona ifunguro? Aho uwo muturanye imbabura ntiyayimanitse nako ntiyajemo ibitagangurirwa, uraho wowe ukaranga kandi ukamunyuraho umubwira ngo ihangane dutegereze imyanzuro y'inama? Imana irakubwiye ngo sangira umugati wawe n'umushonji muturanye, maze ureke kwirirwa ushishira inda kandi wenda utazi naho bihingirwa. Uhoraho aravuze ati cumbikira abakene batagiraho bikinga. Bikore uzirikana ko isi idasakaye nawe ejo wanyagirwa. Bityo uyibamba akaba adakwiye gukurura, usibye ko nta n'uwahawe ububasha n'uburenganzira ngo azabikoreshe abamba isi. Isi n'ibiyiriho ni ibya Nyagasani. Yezu yakunze abari ku isi, aza abasanga kandi asubiye kwa se mu ijuru, ntiyabasiga nk'imfubyi. N'ubu ari kumwe nabo. Mubone mu muvandimwe wawe ubabaye, maze numubona yambaye ubusa umwambike, numubona ashonje umufungurire, so wo mu ijuru azabikwiture. Reka kwirengagiza umuvandimwe wa ivanjiri wumva itakwereka uwo ari we naho aherereye. Wikwigiza nkana nka wa wundi wagiye kubayeza Yezu mugenzi we uwo ari we. Nubikora utyo ndagusabiye ngo ubutabera buzakugenda imbere, n'ikuzo ry'Uhoraho rigendane kandi rigumane nawe.
icyo uzasaba cyose Imana izakiguhe, kandi nuhamagara Uhoraho azakwiyereke. Bakristo bavandimwe, dukomeze tube neza mu gisibo kugira ngo turonke izo ngabire dukeneye, kugira ngo tubone icyo dukwiye gukora kandi turonke n'imbaraga zo kugitunganya, bityo turonke umukiro. Komeza usangize abavandimwe iyi nyigisho, kandi ukomeze ukore na subscribe, kuko niyo yonyine dukeneye. Imana iguhe umugisha. Padiri Flora uw'Imana.